Iriya tegeko bahereyeho bamfunga by'agateganyo by'ijana na mirongo irindwi na kane ntabwo ari byo, nta buriganya bwabaye. Twakoze akazi tugomba gukora, ahubwo abantu baraza babyivangamo bagira ngo basenye serivisi zacu, noneho bajyana ikirego kuri ribu. Ubwo nibwo nahise mfatwa ndafungwa. Abo bantu babikoze harimo abo nzi, hari n'abo ntazi, abantu bafungisha abandi cyangwa babeshyera. Abo bantu nabo bagombaga kugira icyo bateganyirizwa, kuko ntibyumvikana ko umuntu yadindira mu mirimo ye, mu burenganzira bwe, agasohoka ahantu hamaze igihe, noneho n'umurengagije umubeshyeye nawe akabiryozwa, ntagende yidegembye mu muhanda ngo narakoze nafungishe kanaka. Nongeye kubashimira mwese mukurikiye Ukwezi TV muri hirya no hino mu gihugu, mu Rwanda, mu bice by'ibihugu bitandukanye, ndetse no hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye, ndetse no ku migabane itandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira na Dr. Bihira Canisius, nagaruka mbere tuganiriye, twagiye tuganira mu biganiro byibanda ku bukungu ndetse n'ubuzima, ni impuguke mu bijyanye n'ubukungu, munamuzi mu bitangazamakuru bitandukanye, aho yenda agatanga ubusesenguzi bwe ku bijyanye n'ubukungu ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi ariko ntago tugarutse kumwakira bene ngo dusengurire ingingo runaka, ahubwo tumwakiriye ngo dusobanurire ibyavuzwe mu minsi ishize bijyanye n'uburyo yafunzwe ndetse n'ibyaha yarakurikiranweho, ariko ubu ngubu akaba yafunguwe by'agateganyo. Ndagira ngo atubwire se byagenze gute, ibyo twabonye mu bitangazamakuru bivuga ibyaha yafungiwe bifitanye isano n'uburiganya, ese byagenze gute? Uko byagenze ni uko mu binyamakuru babitangajemo batabisobanuye. Ubundi nyobora ikigo cyitwa AFAD, Agence Africaine pour le Développement et la Protection de l'Environnement. Ni ukuvuga ni ikigo nyafurika kiga imishinga y'iterambere no kurengera ibidukikije. Muri iyo mishinga y'iterambere twashyizeho umushinga witwa Kanani Project. Kanani irava ku munani w'Abanyarwanda, ni umubare mwiza usobanura ko umuntu ubonye umunani aba yashinze urugo, agahabwa umunani kuko aba yabaye umugabo. Ariko Kanani ikindi isobanura kiriya cyo muri Israheli, ni ukuntu Abanyarwanda b'ingeri nyinshi baturutse mu bihugu bitandukanye batahuwe n'umutahira mukuru w'intore, akabakura njye navuga ko ari igihugu cya Giputa, akabazana mu Rwanda, aribwo nita ko ari rwabaye Kanani, aho dufite amahoro n'umutekano. Ubwo rero icyo nashakaga Kanani yari gukorera Abanyarwanda ndetse yanabakoreye, ni uko nigishije abantu kugira ngo bishyire hamwe, ari abantu 15. Abo bantu tukabakorera umushinga, twamara kubakorera umushinga hagati yabo bagatanga amafaranga. Icyo gihe batangaga amafaranga 500,000, bikaba miliyoni 7.5. Twabibagabanya tuvuge tubateye inkunga ku mushinga wa miliyoni 3, ubwo tukaha abantu babiri cyangwa batatu, twaba twatanze miliyoni 2 tugaha abantu batatu cyangwa bane. Icyo gihe amafaranga yaburagaho niyo AFAD yongeragaho, ni ukuvuga ko yaheraga ku mafaranga abantu bateranije ubwabo, mbese nk'ikimina cyo gufatikanya, bakayateranya bakayaha umuntu. Ntabwo ayo mafaranga bayateranyaga ngo bayaha AFAD, ahubwo AFAD yarabahuzaga noneho ayo mafaranga agahabwa umuntu ufite umushinga twamwigiye. Ubwo twamucaga amafaranga 70,000 kugira ngo tumwigire umushinga w'ubworozi, w'uburezi, w'ubuhinzi, noneho ubwo abantu bari muri timu ye bakamutera inkunga akagenda agakora wa mushinga. Noneho urumva ko amafaranga batangaga atahitaga aha bose, abasigaye bategerezaga ukundi kwezi kugira ngo nabo bahabwe, ku buryo nibura mu mezi 3 bose babaga bazengurutse. Ya mezi 3 yarangira bakongera bagatangira kuri wa wundi wahawe mbere, agakomeza umushinga we akongera akabona amafaranga nka yandi yabonye cyangwa ari munsi yayo bitewe n'ayo akeneye, ariko n'umushinga urimo gukora. Murabyumva ko kubona amafaranga mu gihe cy'ukwezi kumwe y'amezi 2 miliyoni 2 cyangwa miliyoni 3, abazi gukora umushinga ngo bawushyire mu bikorwa
bagiye babona inkunga ikomeye. Noneho rero icyo abagiye kundega bavugaga ngo nye nihaye uburenganzira ngo bwo gusimbura ngo abantu batanga amafaranga, ariko sinabwihaye kuko nge nari nabufite naranabyigiye naranabikozemo. Muzi ko nakoze muri Banki Nkuru y'u Rwanda nyobora politiki monetaire, nkakoramo imyaka ihagije ndetse ngakora no muri finance, nkaba narize n'ibintu bijyanye no gucunga amafaranga. Noneho n'akarusho nkaba mfite icyangombwa gitangwa na Banki Nkuru y'u Rwanda binyuze muri banki ya Equity, nkaba mfite agence yakira ikanasohora amafaranga. Nkaba numva rero mfite n'ibyangombwa bya RDB, nta kosa ryari rihari, nta cyaha cyari gihari guteranya abantu nkabahuza bagahana amafaranga. Ubwo rero mu bintu twakoze guhera muri 2019 mu kwezi kwa cumi, tumaze gutera abantu inkunga ya miliyoni 450 bakora iyo mishinga barimo kuyikora. Abo bantu barazwi, iyo babazwa bari gusobanura ko nta buriganya bwakozwe. Hari abandi twagiye dufasha bakava mu bibazo byo kwishyura minerivari, byo kwishyura inguzanyo, abo ngabo tukabafasha ibibazo byabo bigatungana. Noneho rero ku kintu cyatumye mfungwa, abantu bavuye mu bintu byahoze ari ibimina, ibyitwaga ujama trust fund, ibyitwaga ubuntu, ibyitwaga blessing, ndetse n'ibyitwaga ngo living world, ibyo byose byarahombye ndetse hajyaho n'amabwiriza yo guhagarara, ariko bo bakagumye bagakora rwihishwa. Byaragaragaye ko bagiye banabafata bakora rwihishwa bashaka ko serivisi ntanga zihagarara, ndetse bakajya bahamagara n'abantu twakoreraga ngo bajye iwabo. Ibyo ni ibintu bihari bifite ikimenyetso. Ariko ikirenga, bafashe abakozi banjye batatu barabatwara, babatwaye bagatwara ibyangombwa, bahimba n'amarisiti kugira ngo abantu bajye baza gukuramo amafaranga ntayo babitse. Hagati aho rero bariteranyije babwira abantu bateranyije amarisiti yabo aba miliyoni 12, bagaba igitero iwanjye ngo ngomba kubasubiza mu mafaranga uwo munsi ari ukwiyenza. Byanze rero nibwo bahise bajya muri ribu bati umuntu yaratwambuye akoresheje ubwambuzi bushukana. Nyamara nta bwambuzi bushukana bwabayeho, kuko nta muntu twakoze mu mufuka ngo tumwake amafaranga ye. Bose baraje bakayatanga, bagatanga 500,000 tukabaha na resiti, bagatanga n'ibihumbi 70 nabyo tukabishyira kuri resiti ko ari ibya serivisi. Ni ukuvuga ko rero ririya tegeko bahereyeho bamfunga by'agateganyo by'174 ntabwo ari byo, nta buriganya bwabaye, twakoze akazi tugomba gukora. Ahubwo abantu baraza babyivangamo bagira ngo basenye serivisi zacu, noneho bajyana ikirego kuri ribu. Ubwo nibwo nahise mfatwa ndafungwa. Ariko byageze aho nshyikiriza ubutabera, arabisuzuma, nerekana ibyangombwa byose, namwe ndaza kubaha amakopi yabyo kugira ngo mwereke abantu bose babonye amakuru atuzuye, bamenye ko hari harimo akarengane. Ariko icyo nshimira Leta yacu ni uko ifite umutekano, ifite ubutabera, yarandenganuye. Ubu nzajya nitaba buri wa mbere w'icyumweru, noneho nzaburane, kandi nizeye ko mu kuburana n'ubundi nzatsinda, ubutabera buzandenganura, noneho icyasha banshyizeho kikamvaho, kuko kugeza ubu kuri iyi myaka mfite nta cyasha nari mfite, nta kibazo nari mfite. Abantu bose banshimaga, abanyamakuru nasesenguriraga iby'ubukungu babishimaga, n'abaturage babishimaga, ku buryo rero n'ubundi Leta izandenganura. Abo bantu babikoze ni abantu uzi cyangwa wenda ni abantu bagize ibyo wakoraga bakakugambanira, utekereza ko abagiye gutangaza ibyo ngibyo ari abantu bari babitewe n'iki? Abo bantu babikoze harimo abo nzi, hari n'abo ntazi. Nk'uko mubizi, njyewe ndi umuyobozi mukuru, ibyo ni ibintu RDB yampereye uburenganzira. Mfite abakozi benshi, muri abo bakozi havuyemo batatu bagambana na ba bandi kugira ngo basenye. Icyo gikorwa nari nkoze gifitiye akamaro abantu benshi. Noneho bya bindi byabo bitemewe n'amategeko bibona uko bikora,
ubwo rero ntavuga nti abo bantu batangiye ntabazi ariko bose nabo niye uko iyo bagiye gutanga ikirego barigaragaza ariko ikintu kibabaje nuko batanze ikirego ntibatange n'inyemeza bwishyu zose bahawe ahubwo bashyiramo n'impimbano muri izo nyemeza bwishyu batanze harimo n'impimbano ubundi izo bari bahawe zirahana na miliyoni ebyiri ariko bashatse impimbano bageza kuri miliyoni cumi n'ebyiri kugira ngo bansige icyasha kandi n'izo miliyoni cumi n'ebyiri iyo bampa umwanya nari kuzibishyura nkazabarega bikurikije amategeko ariko nta mwanya bampaye kuko bahise bajya kuri ribu basa n'abigaragambije ribu nayibona nta kundi irantumiza nditaba baba bafunze by'agateganyo nkumva rero ari aho habereye ikibazo kuko abantu bishyize hamwe noneho barangambanira kugira ngo mfungwe ibikorwa byanjye bihagarare inyandiko mpimbano n'icyaha gihanwa n'amategeko y'u rwanda ufite abanyamategeko basobanukiwe neza ibijyanye n'isesengura nyandiko kuki utari kubitabaza ngo abo bakoresheje inyandiko mpimbano babe bayibazwa icyo kuko nicyo n'icyaha kiri nshinjabyaha kijyanye n'inyandiko mpimbano urabyumva ko ntabwo nari kugira imanza ebyiri ngo zishobore aya niyo mpamvu nahisemo kubanza urubanza rwa mbere bandeze noneho rwamara kujya ku ruhande nkabona kwitabaza abanyamategeko ubu ngubu hari umuntu ushinzwe gukora oditi y'ibikorwa bya kampani kugira ngo turebere hamwe ikirego tuzatanga kuko ntabwo twapfa kugitanga tutarabona ibimenyetso byose kuko harimo amarisita y'impimbano y'amahimbano hakabamo n'ayo twatanze turimo gutandukanya ayo y'amahimbano kuko twarayakiriye n'ayo twatanze noneho mfite abanyamategeko babiri banyunganira bakazabishyikiriza ubutabera bukaturenganura wenda hari abadasobanukiwe n'uburyo wafunguwemo by'agateganyo wafunguwe gute ingingo zatumye ufungurwa kuko kugeza uracyakurikiranwa ngira ngo ariko urakurikiranwa udafunze byagenze gute kugira ngo urekurwe kugira ngo ndekurwe icya mbere nerekanye ibyangombwa ko nakoraga bihuje n'amategeko y'igihugu ariko ibyo ntibyari bihagije nasabwe no gutanga ingwate ubu natanze ingwate ya miliyoni 69 hafi 70 z'inzu yanjye kugira ngo abavugaga ngo mfunguwe natoroka iyo ngwate irahagije kuba yavamo miliyoni 12 barega bakishyurwa ikindi naberetse ko ndi umuganga ndetse ndimo kwivura diyabete ubirinda gukira ariko naberetse ko ngumye mu gifungo ndimo kurya ibiryo bitujuje ibyangombwa by'intungamubiri ya diyabete ndimo kwivura yavuye kuri 500 ya girisemi ikaba igeze ku 150 yakongera ikazamuka ndetse ikaba yananyica ibyo rero nibyo bahereyeho basanga bagomba kundenganura muri icyo gifungo cy'agateganyo noneho nkazajya nitaba kandi igihe ubutabera bunkeneye nkazagenda kuko ntacyo nta cyaha nishinja ngewe igihe ubutabera buzankenera nzajyayo icyo gihe imburane n'abo bandeze kandi nizeye ko nzatsinda nta n'ubwo biriya bavugaga ngo nibandekura nzahunga ntabwo nahunga igihugu mfite umuryango mfite imitungo ndi umuntu ukunzwe n'abantu benshi kuko birazwi ntacyo nishinja rwose n'ayo mafaranga ubu iyo batamfungisha mba nararangije no kuyabishyura ariko icyabaye kuva afunzwe ibikorwa byarahagaze ubu nibwo twongeye kubitangira ku buryo n'ubundi bizajya kugera mu rukiko nararangije kubishyura ibyakubayeho ni wenda byarakudindije bifite uko byaguhungabanyije ariko ni irihe somo byagusigiye isomo byansigiye ni uko mbere yo gufunga umuntu mpora mbivuga hagombaga kuba ubushishozi koko niba uwo muntu akwiriye gufungwa ubundi igifungo hari abantu batakizi ni ahantu buzwi uburenganzira bwose bwabo bwo gukora bwabo bwo kubaho neza nta muntu n'umwe wishimira igifungo ariko ikibazo gihari ni uko urafungwa wamara ukwezi
wamara amezi abiri wamara umwaka uwagufungishije yigarambiye ari hariya nta bikagaragara ko urengana uwo muntu ntacyabazwa mu bindi bihugu nk'urebe no muri Amerika umuntu yagufungishije by'akarengane iyo ufunguwe uhanaguwe icyaha uwo muntu agomba kubazwa impamvu yabeshye kuko ubundi iyo ugiye mu gushinja cyaha cyangwa mu bugenza cyaha urarahira uti ibyo ngiye gukora ni ukuri iyo ndahiro yonyine ugomba kuyihanirwa iyo urahiye ubeshye ari yo mpamvu mvuga ko mu gihugu cyacu gifite ubuyobozi bwiza gifite ubutabera butanga intabera ariko abantu bafungisha abandi cyangwa babeshyera abo bantu nabo bagombaga kugira icyo bateganyirizwa kuko ntibyumvikana ko umuntu yadindira mu mirimo ye mu burenganzira bwe agasohoka ahantu hamaze igihe wa wundi wamufungishije babyita gufungisha ubona rwose banabyigamba ko ngo baravujyana umuntu ngo muri ribu barajyana umuntu imageragere icyo kintu cyagombaga kuvaho muri iki gihugu cyacu umuntu agafungwa koko igihe akwiye gufungwa agahanwa igihe akwiye guhanwa noneho n'umurengagije umubeshyeye nawe akabiryozwa ntagende yidegembye mu muhanda ngo narakoze nafungishije kanaka hanyuma warafunguwe ibikorwa bya fade birakomeza ndetse n'ibindi byose wakoraga nta mbogamizi z'uko wenda n'abakugana baba baragutakarije icyizere kubera ibyakuvuzweho mu itangazamakuru icyo mbona kugeza ubu ngubu imbogamizi kereka nkoze ubusesenguzi cyangwa nkabyiga ibyavuzwe byo abenshi bazi ko ndi inyangamugayo muri iyi myaka nkoze imyaka irenga 35 abo twakoranye bose baranzi aho nagiye mba mu buyobozi bw'amafaranga nakoze muri banki nkuru y'u rwanda nakoze muri banki ya kigali imbere nakoze muri minisiteri ya finanse mba umwarimu muri za kaminuza zinyuranye ndetse nawe n'umushinga wo kuvugurura za kaminuza wari ufite amafaranga menshi y'amadolari nta na rimwe ryigeze ribuzamo nakoze muri banki mu mishinga ya banki mondiyali n'iya pinide afadi ifite amafaranga arenga miliyoni zirenga 50 nta faranga ryigeze ribura ubu rero muri uyu mushinga wa kanani ntabwo aribwo abantu bantera icyizere kandi ubu sinari nabimenya neza ariko nizeye ko batagitakaje kuko umuntu mwakoranye ukamutera inkunga ukamwigira umushinga ntabwo yagutera icyizere kuko habayeho ikibazo ni naho hagaragara abantu koko b'inyangamugayo ndetse baza bakugana ubwo rero njye nkavuga ko nta cyizere bantakarije muri iyi minsi ibiri maze hanze njyewe ndabona abantu baranterefona bati turishimye rwose warekuwe komeza udukorere uduteze imbere barabyishimiye cyane rero nkumva n'abandi wenda bari baracitse intege nabo bazareba bakareba imikorere yacu bakareba igikwiriye ahasigaye bakongera bakatugana tukabakorera tukabaha serivisi nziza muri gereza ni ahantu habi ariko abenshi bagiye bavuga ko niyo hari ijoro rimwe hari ibintu higira we hari ikintu uvuye muri kasho bigiyemo icyo nigiyemo ni uko hanze abantu baraza bakakubwira baturi umuntu wacu dufashe dutera inkunga ariko iyo ugeze hahandi rwose nta abakwibuka ni bake nawe mu muryango gusa ni abantu bakwegereye kuko abandi iyo ufashwe bahita bakwita umunyacyaha bahita banzura ko uri umunyacyaha byanze bikunze nyamara umuntu agera hariya akiyakira kuko n'ubundi hari ubuzima umuntu aba yaragiye anyuramo mbese nabwo bujya kwegera yagereza nanyuze mu bihe nari umusukuti namazemo imyaka 4 twajyaga mu ngando tukayirara ahantu mu mahema mu bihuru ntabwo habagara ahantu heza nanyuze ku rugamba muri 94 rw'inkotanyi ntabwo aho twararaga nubwo nge nakoraga ibintu bya kominikasiyo no kuvura ntabwo aho twararaga hari ahantu hashashe matora cyangwa hari ibindi ndetse n'ibyo twaryaga imvungure n'igikoma birarutwa n'ibyo umuntu arya ubu ngubu ari muri gereza ngewe nkabona gereza ni isomo umuntu aba akuyemo nge nayita ko ni ishuri umuntu akuramo ko mu gukora ugomba kwigengesera kandi ukamenya ko n'abantu bose ntabwo barimo kugushakira ibyiza ikintu rero isomo nkuyemo ni uko iyo ugezemo abantu barakwakira
aba harangwa bataragiramo bazungugiramo ugahita ukubitwa ukagira gute ukarara kuri sima ariko ni wajyajemo kamatora ari hengeka mu karya mahuku kamatora gato ya muri batatu ikindi kirimo nuko harimo urukundo umuntu ugeze muri gereza nta rwangano yongera kugira nkuru nguru hanze tuba dufite abantu barwanya abandi banga abandi muri gereza nta rwango rurimo abantu bose bifata nk'abavandimwe biriya rero ni isomo rikomeye nakuyemo kuko nubwo nta rwango nagiraga ariko ubu ngubu ngiye kurushaho gukunda abantu ndetse nawe wamfungishije nta kintu kiri nzabatekerezaho ahubwo nzabasabira bazihane kugira ngo batazagira n'undi bafungisha ndetse bahane n'imitima yabo bumve bamerewe neza bagire abantu beza bagire urukundo rw'abantu bagire n'urukundo rw'igihugu Sare kandi gushimire Dr. Kanizius Bihira ku mwanya duhaye ndetse n'ibyo bisobanuro duhaye wenda bari bafite gushidikanya cyangwa se badasobanukiwe uko byagenze barabyumvise kandi nkwifuriza gukomeza gutera imbere muri iyo mishinga yawe yaba iyo ukora ugamije inyungu ndetse n'iyo ukora ugamije gufasha abantu batandukanye ibihe byiza murakoze cyane namwe ibihe byiza